Ok, reba uko nguko ungana nuko ndeshye. Badushyize mu cyumba kimwe nta dirishya ririmo. Ninje nawe wakwiruka unyuze he? Urabona nta hita nkucakira. Imana ni mugwite ku ikubita n'igikuta nkasohoka. Nyarudinde wabyimbye hahandi. Eh? Wabyimbye hahandi. Wabyimbye? Eh. Nayo umubiri uri mu mwuka uragutegeka nago gutegeka. Nyarudinde, iyo ugize iryo rari ukora iki kugira ngo rishire? Ukora iki si ibiki? Nino ukora iki? Nuko bireka gucyo nyine nuko nyine. Nyine ryanze gushira ukora iki? Ugomba kubivuga mu migani turabakoze b'Imana. Cyangwa uje ushimashima. Oya. Aha, nyarudinde mwimbeshye. Ape. Twakatinze. Nicyo nzi nuko ndi muzima gusa nakiri. Ariko untuje uyishimashima iyo bora. Oya. Nuko ariko ndi muzima. Kwikinisha uzi icyo ari cyo. Impimburo TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Ngaho muterete nk'akantu wenda wumva kakazima mubwire nk'umutoma mwiza ushobora kumva. Ni good morning, how are you? Thank you, my friend, I'm very so much. Shure kanwe ukavunika kandi impare. Sheri shwiti, shwiti ni umukobwa. Sheri shwiti. Biterwa n'amazina ushaka kumwita, ngiye nshaka kukwita Sweetie Heart. Impimburo TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Mundo nebyiri wari urukundo rwa kivandimwe ari n'ukundo rwa Sheri na Shushu na Shwiti na Shwiti. Nasira mutamutereta base. Eh oya na mutinyuka dis. Ariko wa mutinyutse wa mutereta. Wa mutinyutse. Nuko atari wariko. Nago byashoboka. Ari we nuwo ngo ukuri ibumaso ninde wakubona nyakuri baguhitishijemo ninde watoranyamo. Uyo. Eh watoranya witonze. Siterwa na musiki wanje. Impimburo TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Kristo izina rikomeye kandi izina twaremwa gucungurwa. Turashimira Imana igira neza kuko uyu munsi yongeye kutwongerera iminsi yo kubaho. Ni Kiranuka TV, ni Karos TV ndetse ni Impimburo TV. Twaje tuzanywe no kugira ngo mwabibonye ko Nyarudindiri musaza waroze muhando uyu munsi ndabona yabonye umugore kandi ni sawa ngo ni fiance. Ariko Nyarudindi uwo mwicaranye ninde? Reka guhereze mikorofone. Dori okay. Ni mama. Wagenda. Surumu mama wajya turumukwa. Murebe mu maso hongere turebe. Aga muzajya mu. Ese murebe mu maso nyine. Najya munzana n'aba mama ngo nabakobwa. None se ubwo urabona ari? Uriya we yasetse. Vayo na do. Uriya we. Nyarudindi wikundira umwana kundi uwo ndabona. Uriya ni uwo nkunze kurusuri. Uriya karibu we yasetse uriya katasetse uwo yarakaye. Uwo yarakaye. Urumva wakorana n'uwuhe? Uriya ni we. Wamukunze? Bazana indi ntebe ya gatatu ahubwo. Bazana intebe ya gatatu? Ariko wamukunze? Ni we wankunze. Ndebe rero ngo umbwire ko byacamo. Bicamo se bijya he? Birajya ku bandi? Ntabwo ari njye birajya. Ariko Nyarudindi ni sawa. Ok, twarimo tusuhuzanya. Reka Nyarudindiri atwibwire. Njyewe nitwa Dusengimana Jean Baptiste. Kuri YouTube ni wandika Nyarudindiri official musaza Rosa Muhando. Musaza wa Rosa Muhando. Nyarudindiri official musaza Rosa Muhando. Aye nindi cyano nafunguye ejo bundi. Yego. Wandika Dusengimana Baptiste Nyarudindiri official musaza Rosa Muhando. Reka nzisobanure neza. Burya rero ni wazajya umuntu kubuza kujya ku YouTube. Iyo uwo musheri wawe azakoraho ni iyihe? Iyo ufite Iwo musheri wawe azakora uwo Imana izamo muzungu. Uwo nguwo. Oya. Ariko se. Uwo Imana izamo muzungu. Umva isezera ndi hagazeho nawo zansineje. Nyarudindi. Okay, uramamaje nibyo baze bakande subscribe bakoreshe ya. Nyarudindi official musaza Rosa Muhando. Nindi cyano
dusenge imana batista ariko usigaye waramenye no kuvuga musaza waraje ntago nenze kiribirando harya ngo ni kiribirando nyarudindire official musaza waraje muhando nindi cyano ya wandika dusenge imana batista nyarudindire official musaza waraje muhando ubundi ugureka mbisubanuye neza cyano yange ya mbere bariho costume ya mukara ya mapeti yego iyi ndi ya kabiri hariho inyuguti ya na na kuri kakano katukura eh none indi ya gatatu imana ya mayisho bunda rinje byifungure ngore se se bari wahembwa kuri amacano yose oya buretse imana ni ma kamera na mashini nice mu nzu yanje byose niwe nzabitunganyiriza neza ese ubundi imana ni guhinzi ya gatatu nambaye ikote iryo savie yamaye eh mu rusengero nsutamye ahantu mu rusengero kwa gano ku rusengero kwa mukabadegerira ya Liliane niyo nifotoreje iyo ifoto murase yibona rwose izo ni cyano zanje nayo yende ngo nyawe dende official nawe fite igenza yimwakira nimara kubona kamera na mashini mana yaransanze yambwa ati mwana wanje ngo haya biro kandi ngo haya meza manini yo muri biro ese iyo biro niko riki biro nzaba nice yiwanje ugira ute ngira cyano sanje kuri machine ubuse wagwa machine wabasha kukanda na telefone menya kubikora birizana numvise waramenye no kuvuga ntukivuga za Baptiste ahubwo usiga uvuga Jean Baptiste ninde wakwigishije kuvuga bigenda biza ni ahubwo se wa mukobwa imana yatsanze miranga reka nawe tumwakire nawe tumubaze mubwire ngo sheri ngo akire Reka nawe tumwakire ko nduzukeye cyane uyu munsi na amavuta imana iri kunsiga kandi kindi nabonye na sheri uyu ni sheri wawe eee urabona ko abanambaye neza na marinette ako sheri wagiye reka kuntamaza mu ba ikositimu nambaye mbona imaji dufaranga imana yatangaye ngo tegenda wihanurire mu mujyi atujye hahandi wahanuriye ya yindi buru ehanuriza ati nzaha kugira ngo ngukubitira abazimu bo kuvuga ngo ngaho nyagende rahaga ati noneho genda wihanurire abe nayo kujya sigaye wowe ngo nishere wowe yigize umbaza se ngo warariye iki wiriwe none se ubundi ukeneye kuko azaza akakugabura cyangwa ukeneye yuko ahubwo agomba kukubera umugore oya niwe wankunze ariko nawe wamukunze Okay, reka tugumize. None se mukobwa mwiza witwa nde amazina? Nitwa Uwimana Renata. Uwimana Renata. Nkandi umukobwa. Mm. Nishimiye gukorana n'umustari tuziranye. Uyu ni umustari mpuye nawe. Wone mustari mwe uhuye nawe urabona cyeye cyane se nda iri ni ryo sezerano nari ntegereje pe ari ku myako none se mukobwa wacu urabona uwo muntu ni mumara gukora ubukwe bizaba bizajyana pe mumara gukora ubukwe na fiance wanje w'umuzungu uzaturuka mu Amerika ngaho ni muhaguruke ndebe Muhaguruke ndebe muhaguruke muhagarare nyine muhagarare turebe mu mikorofone nabo biri mu ishora bona satarisa eh ni sawa pe yego pe birimo neza pe eh nta cyara yigutunga n'uzo ko yayigumanye eh yayigumanye uri muri ari gusa muheke ya dore ko babiri na sawa Abandi bari kunereta iwe ari kunseko. Akase ko nyarudindire yakunze uhanze. Murakoze. Muraberanye nuko uri kwimana. Eh, yakunze umusitari. Bivuga ngo ntumukunda se. Nzakunda fiance imana izanyihera. Hanyuma se wa munenze iki? Mbwire. Muvukana hese. Aya musi ariko umushiki wanjye mu buryo bw'umwuka bibaho ariko ntago ari umushiki wako ntago tuzaho muvukana oya ni umushiki wanjye none se ngaho muhobere turebe ko roza muhando yabaye umushiki wawe muhobere turebe nyine muhobere niba ari umushiki wawe ntacyo muhobere muhobere eh muhobere
Oya none se ko mukorana imbaga. Ni muri abana b'Imana se. Oya ni muhoberane nago mbishaka. Oya ni mugwanemo. Na Yesu yavuze ngo muhoberane. Muhobere umuntu ari. Muhobere ari. Muhobere muhobere mukobwa wanyu. Do wisubira inyuma. Ko se nyarudini. Ubwo muzungu uwo muzungu. Nimwicare tubaganirize tabaganiriza nuko ngahicare ziko yahisa nagukunda ziko nyarudindi siko yagusengye byaciyemo siko hasi mpise mbona ari hatari ndi muzima re none se mushiki wawe umugirira rimwa mushiki wawe se uramurarike oya ariko wamurarike oya kandi mushiki wade se nyine byemeye Rena wabibonye? Yego. Naho nabyacamo. Okay, murabibona nyarudindiri uyu munsi rwose Yosefa abo. Rena. Akuri ari guseka. Ubu bukwe buzaba ryari? Kamera nibagushyiraho mikoro tubwire urabona uno muntu umukeneye oya iwe na nkundo urukundo rwa kivandimwe ariko uramukunda ni urukundo rwa kivandimwe Yesu yaravuze mese urwa kivandimwe ukunda ni nkuko nabakunze urwa kivandimwe ubikura ubibonaye urwa kivandimwe n'urutaro rwa kivandimwe rwa kivandimwe ni ugukundana nyine rwa gikirisitu urwa gikirisitu ni bwoko ki ugwagikishitu nyine mukundanya nyine undi ari musiki wundi ndari musaza wundi undi ese musaza bishaka kuvuga iki hari musaza ari na mushiki utubwiye aho se siho bibacangira nyine bipfira he niho bicangira abantu benshi nyine musaza mushiki ni iki ningo nyine nese nyarudindi kuki muhobeye aho hasi bigahita byeguka aho ngaho aya murabesha do ariko nyarudindi nawe ko kuri imbere y'Imana kandi ukijije aya murabesha aho ngeko numubira ari muzima gasigaye keguka kuko wasengye ariko none mpamva guhobe bigeta bicamo bicamo si biki ari mushiki wanje wararikira mushiki reka mbazere na re nabonye koko kegutse kuko ari uri mushiki we nake bonye yarebaga mu kirere nk'abari kubarinyenye re na reka nkwibarize Ubonye bimeze bit? Byavamo? Byavamo? Yego. Ya nagukunze byahatari. Oya mundi ni kumundi mana ratanze yambwa tumwana wanje. Ah turo uri kuvuga ngo urakunzwe ati ndiyizi. Ati ngo igikundiro kirenze icyo ufite ubu. Na wamukunze? Eh namukunze pe. Mana yigeze kunsangira yambwa tumwana wanje ariko birindi gicina go. None se kutakirinza akakanyura muhobe ngiye kubona mbona neza muhobe nk'abakirisitu yewe wani ngwatira wapi ariko rena nabonye uwo mugabo uri hatari reba aho hasi uko bimeze areba hasi yare bego umukirisitu nyarudindi niki kikunezeza mu buzima reka tubanze twumve nyarudindi niki kikunezeza mu buzima kintu kinezeza mu buzima iyo ndi yagakire n'udushimbo ariko Imana yambwiye ko nataraje umuceri nzawujya neza ariko nice mu nzu yanjye mvuga ati ngo umufuka w'umuceri umutayirani umutanzania pakistani umuhinde umushinwa umukongomani ese abandi mikongomani mikongomani nayo wao none se muri Kongo naho se bahinga umuceri nyine wabo mu Kongomani Nayo ni ukuntu uburyo nibwo uzanezerwa. Nabonye ikindi kintu kitari byo akanusu akarobo. Iki no mfite madeni da. Ikindi kintu kikunezeza atari byo kurya ni igiki?
kindi kintu kwambara ama costume kwambara costume cyane rwose umva ari umukobwa wari watereta eh hari umukobwa wari watereta nereta se nzatereta umuzungu ni wazi imana izamwagurukiriza reka twakirere na Tarena wo niki kintu mu buzima kijya kikunezeza nkubwo wicaranye na Nyarudindire nta kuntu ubwo umva bya risaba ikintu kinezeza mu buzima nuko nicaranye n'icyamamare icyo cyamamare ukibona gute ndakibona neza ahubwo nuko nayenze ko mbonye umugabo none yambengeye kuri kamera wese n'umugabo ubwo no sisoni z'umugabo se ariko numvise avuga ngashaka umuzungu kandi birashoboka ko byazamugora kugera ngo muterete yanyigiyeho basi ngaho muterete mwigireho mubwira ko basi mubwire ushaka Nyarudindi ushaka kumubwira ko uwenda ari nka wa muzungu waje ushaka kumubwira ko mukunda wamubwira ngo my friend ya ve so much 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 ushaka kumubwira ngo waramutse kuki yange ndagukunda cyane ushaka kumubwira ngo mwaramutse amubwira ngo iki good morning ushaka kumubwira ngo ndagukunda my friend ya ve so much ushaka kumubwira ngo aguhe mujye kuryama my friend ya ve so much nibyo akamenya ibyo mvuze oya aho ngaho ravuze ngo shuti yange ndagukunda shuti yange ndagukunda hanyuma mugiye kuryama mugiye kujya mu buriri nuko nyine nuko nguko bizaza buzambuga ngo my friend I love you so much my friend I love you so much ese Nyarudindi ari umukobwa wigeze uteretanya mu buzima wenda na mbere yuko Imana igwe iryo sezano ry'umuzungu narateresa ehe naterese bakanyanga nguresha ni sekuro na wakwemera ariko ubucyucyuki gye cyo kwirukanwa inyuma abakobwa mbatete nibo bayikunereta ubwo nkabangira none se mubaguteretse ntawe umuntu wari waryama hejo oya ariko hari umuntu wari yimirwa oya acyarimanze uracyarimanze none se mwipataro ko nduze atari imanzi koko oya dore ndima oya ndima hari umuntu nigeze kumva muri gukorana ibiganiro ngo ufite ibikoresho bya hatari eh cyagikobwa eh ngo ufite ibikoresho bya hatari cyari cyandarikiyera eh irari cyajya kitwaje ese nawe ariko nabonye hari umuntu waterese nako wateruye nge kona mbona neza yewewe ipatara turitse kuvuga sandara ko yarambwiye se guwanerura ese waneru ndavuga ati naguterura kugira uti kujya ngo nataza n'ubugogi muri kamera abantu bavuga ati Nyarudindiri nimbwire aho ngayitereye aho ngahoya nico nabikoreye mvuga ati nange ngomba kugira ibamweretse ko mugabo nange ngomba kumwereka ko nari ikigogi none se biri arari ryashize gute ko waramuteruye ngiye ko ndambona ipataro neza biranze nawe ari kuvuga nago wangigira nago wangigira namugigiye kera nago wangigira waramugigiye biremera kabisa nabikuye hasi ngutumbure eh hari nundi nabonye mwikubitana hasi neza nye wewe wahagurutse mbona ugiye ah uri kuvuga nuza mama wa fanta eh deza ndamugaye uziko burya Nyarudindira n'umugabo biriya abari kugira ngo satana ataza kugira uburimero avuga ugasanga ku isoso ngo Nyarudindi nakigenda nakigenda ugagashinge kajya gahaguruka Nyarudindi indi muzima rwose oya cyangwa ariko nafite ibikoresho bya hatari bwa mukobwa yavuze aha ya twawe yahengesha uziko wa mugani ese ubwo byaturutse sa umva nabandi baravuze ati Nyarudindi uri umuntu ukezejwe pe eh uri mukobwa umeze kuri ukamuva mu nzara none ndakizijwe rega na upfa kumvogera ko yishakiye niba ukijijwe ko nagiye kubona nkabona hasi byanze oya reba nubwo uri gushyiraho ikode ndi muzima ne hatari reka twakire Renata niki mu buzima wenda uruzi mushakanye n'uwo mukobwa n'uwo musore cyangwa se umukozi w'Imana Nyarudindiri niki wamukorera kugira ngo Nyarudindiri nawe abe umugabo urabona icyari cyabura kugira ngo mbega hinduke nawe nk'abagabo nk'abandi niki wamukorera
cyo namukorera namubyarira wa mubyari yego yarudindi muzungu niwe usambyarira oya cha none se rawo ntanzara yamwishye iki oya ndibarizare natawe mu microphone rene nantu urabona ntanzara yamwishye inzara se oya inzara yo ndabona imana yarayimumaze oya kandi nari ko pesheje ino ufite ideni shu tuzaryishura aha ufishira ese nyarudindi kuri kureba hirye wagize son niba watinya umunyarwanda kazi ubundi muzungu wa mushobora abazungu sikari bomenyereye hari wamwe mwaryama nase reka reka hari no mwe mwahura kaguha mu ntoki se biganze gusa ubivuga utaramubona ariko imana izabikora imana izabikora nta kuntu nyarudindi rashobora kwizera kurarema kwizera wizeye umuzungu ufata I love you so much my friend I love you so much Oya ariko nyarudindi ubwo si ubuyobe oya yize kubikora no ubuyobe ni kwizera reka nibari Serenata Renata ni iki kintu nyakuri mu buzima wenda bwawe bwa cyagiye kikugora wenda nko guteretwa cyangwa se mu buzima bwa reka nivugiye mu byo guteretwa ikintu cyagiye kingora mu buryo bwo guteretwa ikintu kigorana nyine no gukunda umuntu yangiza akagutenguha akagutenguha yego mugeze hagati yego nijoro kimuntu yigeze kugutereta ukumva umutwe uratakaye ijoro niryari niryari hashize iminsi hashize igihe yego uwo mugabo ruzi ungana utyo ureshya utyo ubonye muramutse muhagararanye wenda pièce par pièce ibikote binini bitariho kumufunganya wabasha kumufunganya byashoboka ariko nyine yanyihakanye urumva ko akeneye umuzungu kandi uwo muzungu wenda niwe uzabasha kumufunganya birenze ko nabikora imana izamumuhe nanjye rero reka mubwire ko nanjye nkeneye iki umunyamerika yego nanjye ntegereje umunyamerika rwose imana izaguhe umuzungu nawe oya nta muzungu nshaka njye nshaka umunyamerika nshaka umunyarwanda uba muri amerika yego nyine ni umuzungu rero aba nkeneye umuremure wowe ukeneye ureshya ute nkeneye umuremure ncumba nkeneye muremure tayinganite nk'iyanyu azaba ananutse atangana gutyo azaba ananutse niko imana yambwiye azaba ananutse atari ari muremure ariko ananutse abavumbwira ngo rero nyarudindiri imana iguhaye fiance w'ikidamu kinini kinini kigufi gufi kijya heheza reka mpere nata akubaza ibibazo yumva yakubaza kandi umusubize yaterwa n'ibyo mbaza nk'iminota itanu yo kubaza nyarudindiri gusa we ntumutinye umubaze nk'umusitari muhuye kandi uruzi mwicaranye ikintu nakubaza ese ni ibihe byiringiro ufite bikwemeza ko uwo muzungu azaza aheza ukumva ko azakwemera azanyemera uza abazungu be kundwanira muri amerika ye baba we mana we abadisipura baba bamvugisha kuri whatsapp ati hari umuzungu wagukunze undi nakambwe ati hari umuzungu umukobwa wagukunze nkahubwo ati ni uku nyine nibaza oke none se kuzaba ugiye guhura n'umuzungu ngo wenda utandukanye nanjye kandi ukaba watubwiye ko utazi umuntu nyine wambaye ukuntu ese uzamenya uburyo ki bigenda ni nk'uko nago yigisha indi ni nk'uko niyigisha indi ihene nago yigisha indi inama niyigisha indi inka nago yigisha indi bizagenda ute wimbaza yagomba kukubaza imara kubaza twibere mu mwuka oya mu mwuka gute hano yago turi muri mutereta umwuka uburi wagiye tugomba guhora mu mwuka musubize nyine Pauli niwe wavuze ati ese ko mwatangiza iby'umwuka noneho iby'umwuka mubivuye mu mubiri ukizize iby'umubiri oke uhora mu mwuka nde njyewe njya nkuhoramo n'umuzungu ndi mu mwuka ngambwira iki imana ikubwiye cyaheheza Ah, agora um
Nje wombeshe. Imana yavuze itavuze rekereke. Muzungaza kusanga mu mwuka. Ariko nzawinjiramo ndani neza. Ubwo se uramutse utegereje umuzungu akazaza wa muzungu wikundira ibintu bya vuba vuba atari ukuvuga ngo turakora ubukwe. Agashaka ko yagusuzuma. Oya azaza ari ubukwe rwose. Ariko azagusaba ko asuzuma. Oya. Nase nagusaba gusuzuma. Akizijwe nako azaba ari muri ibyo ngebe. None se kuzaba uri mu mwuka nawe azaba urimo. Koko akandi azawinjira akimana akumba nazahita winjira makanahanura. Okay. Senyari Udindi mu buriri ushobora guhanura. Mu buriri wahanura. Mu buriri se ibyo nibyo mu buriri. Nyine mu buriri wahanura. Aho ibyo nibyo mu buriri. Senyari Udindi ni ryari waryamye ukumva urishimye. Ni ryari waryamye ukumva urishimye. Nijyari najyamye mwumva ndishimye. Yego. Igihe nabyinanaga na Rosa Muhanda. Nibwo wararyamye uhita wumva urishimye. Umva numva meze neza nuko nyine nabo banyinze ikibaba. Noneho tubyinana kuri stage gusa baramushushubikana bamwirukankana. Nibanavuga ati nibura ubwo byinanye kuri stage reka tubahuze noneho baganire mbone nkubone bicaye ku meza mwe mbese nyine. Senyaro. Nyarudende. Iryo joro wahuye na Rose Muhanda wabyumvise ute? Nari nibere mu mwuka rwose. Ariko ubu ngubu Imana yambwiye ko ubu ngubu noneho guhura natari bira byo kwishyura. Bibaye ngombwa yuko Rose Muhanda kubwira ati n'ubundi ndi umupfakazi nta mugabo ngira n'ubundi wankunze kera kandi nzi neza cyane ko wamukunze byo. Nibyo nibyo pe namukunze n'ubwo waramukunze. Bibaye umva n'ukuri. Eh. Na uzamuntu nandukanya nawe ni mushiki wanjye. Oya tuve mu bya mushiki. Tuvuge tuti noneho bibaye ngombwa yuko nk'umuntu utafite umugabo. Avuze ati jyewe Nyarudindiri yarankunze nanjye ndamukunze. Ndashaka ko Nyarudindiri muduhuza tukabana. Nyarudindiri. Oya nakigenda gute. Nakigero zabitekereje. Oya no dukureho ko atabitekereje ahubwo arabitekereje. Oya ndi ndabizi ko Imana ikora nyine aramutse abitekereje. Oya. Oya dukuri bidashoboka ko bishobora gushoboka. Wakora iki? Rosa Muhando musiki wanje. Eh. Murusha. Abaye mayira. Andusha y'imyaka ine. Eh, ubwo rero kuvuga ngo yabitekereza. Inimbi Imana yaravuze fiance umuzungu nago iryo. Oya none se kujya ataba umuzungu we na ntavuga igiswahili. Avuga igiswahili ni. Sibundo muzungu mwitiki. Wibwe ko Nyarudindiri cyambere nta na good morning uzi. Bizaza. Na yuzi. Ni je t'aime mu gifaransa, ni I love you mu cyongereza. Na nagupenda sana mu giswahili. Eh ndugu yangu nagupenda sana. Yego. Sote yange ndagukunda cyane. None se wenda tuvuge mu gihe yashobora kuza. Kugira ngo umuhungure ubuzima bwawe bwose busigaye nubwe bubane nyakuri nk'umugabo n'umugore kandi urabona uri umustari nawe ni umustari nanubwo ndaba umustari ariko ashaka kugira umustari cyane ndabishaka cyane none cyane rwose nubwo bari kubyitandika ngaho gira ijambo umubwira ndabizi ko akunda kugukurikirana cyane inde Rose Muhanda arankurikirana yego mubwire nk'ijambo ndugu yangu na upenda sana Rose Muhanda ndamukunda cyane rwose. Rose Muhanda uramukunda cyane. Ndamukunda cyane uretse ko abantu babyitambikamo ngo nagazo njya guhura nawe bitumazanya gatare nibamamagara azana hari mu Bugesera nibamamagara azana hari ya ikayonja namamagara aba ase kuri fose kwaya nibamamagara. Basiduka babona mbagezeho yaririmbye ku mbega ko nagenda wahuye nako byare kuva no byarambabaje bya biracyakubabaje. Okay, ndagira ngo Renata kuba bataramamage ku fusu kwaya kandi ariho nsengera bakambwa ngo ko wabuze narabuze se none se nabibwiwe nande naga ari abantu bahise banyuze bambwira basengera bo kwikarikiye ngo Rose Muhando yaraze cyangwa yaririmbye ku wa mbere mageze ku wa kabiri ibyuma birapfa niyinjira mu rusengero ubwo ngirute nange birambabaza kwa gatatu nsubirayo barambwa ati naga aribuze mushiki wawe yagiye kugisenye bafata nomero zanjye ati bazamamagara byese biburiraho Nyarudindiri ndagira ngo none se byo nomero bakazinyima kandi Rose Muhando yambwiye ngo
nzaze gushakira kandi nzaze Roza masengo ni urazima none nzisabye masengo ngo arahinduranye ngo Roza manda hinduranye numero ndababwatereka mbabwire nyawudindira ibi bintu arimo mukinisha muraze mu mushaka bitagishoboka kumumubona nyarudindire ndababwa ati kuki mutumira abandi bahanze abo badorokasi n'abasirayeli mbonye bakaza ku fosukoya bakaririmba ndetse mukabafasha mukagira ute nyawudindira abarijwe mukamutesa agaciro na atararirimba ku isitege ku ndirimbo ze nakazi kanyo ndababwa ati isezerano ry'umuzungu rirasohoye kandi nimureba nabisiwe simwe muzamusezeranye aza imana ifite handi hano izamwerekeje nyarudinde ndagira ngo nawe ubaze Renata wende ibindi turabigaru ibyo bintu tugomba ku turashaka kuzagushakira nukuri waramukunze kandi cyane tuzagushakira nimero ze tuzajya ku ntuze tuzazibona reka akoresha nimero ze byiri z'ukwa tuzagerageza uburyo kitwabahuze kandi ndigusaba imbabazi ati mumbabarire rwose Imana igagurutse abantu b'umumaro bamuze nawe dusangiriye ku meza amwe twihuse turagira ngo ugire ibibazo nawe ubaza Renata ni wowe wakomeye kunonga mikoro oya nyine ni wowe ugiye kumubaza noneho aragwa mikoro nawe umubaze kuko arakubaza eh nawe ugiye kumubaza ngewe ikintu na namubwira iwe asenge Imana imuhe umukwiriye uwo keneye rwose kandi ukaguma mu mavuta ukirinda ingegera z'inshorashore z'iki gihe nuko nguko bimeze ngahomba umuntu zinundebe gutyo mama nubwo urukunsaba urukundo wapi none sari we Imana imuhaye kandi kumubwiye ko agiye gusenga akabaza Imana niba ari wowe wimwemerera njyewe cyukumbwira ngo nkubaze nge nikeneye agakiri kwirira ari kindi se ibyanjye ni ugushira mu nda ndanjye ni ugushira mu nda tukugurara nkanabwirwa nubwo bana nambaye neza ariko nayo kubye nayo uri buboneho birarangiriraho ariko ukubitira abazimu bakwiruka igihe kirekire ngabaza Renata nyine mubaza nk'ibyo akunda n'iki n'iki mubaze usha no kumubaza uti ese ufite fiance n'iki n'iki wenda murenze ko we amuvuganya akagira ndamubaza bwo nimba akiri umukobwa kuko hari benshi babanzanira abagore ngo ni abakobwa nimba uri umukobwa simbizi nimba uri umumama simbizi ndi umukobwa nta mwana ngira nta n'umugabo nta na fiance urabyumva ute uri isugi yego ndi isugi ehe komeza ubusugi bwawe Imana izaguha uwawe ariko nundangarireho da kandi nanjye ndi isugi ushaka kumuzungu isugi nanjye ndi isugi yungu nyine kandi ndi n'inzobe ntubibona se uri inzobe ariko nyine nanjye ndi inzobe nanjye ndi kugenda mbaka kayobe ariko Imana iza amafiyanse y'umuzungu urumva rero ko amata yabyaye amavuta ibyo birakureba Nyarudindi komeze umubaze namubaze minatawe ntago irarangira ubundi njyewe ahantu ngeze w'ahantu ngeze kandi Imana yacyanzamura buriya nirinda umuntu nzagaraza ibintu byinshi nzagaraza mbaza amagambo menshi ndakuranga kwihorera wemubaze nyine ubuse nta kintu ufite kiguteye amatsiko kuri njye wambaza oya nacu ikinera amatsiko ni uku kubona uri kuririmba muri korari uri umuhanuzi wigisha ijambo ry'Imana ubwiriza abanze gukizwa abakizwa bazakizwa kubera wowe imbuto berera nicyo ngicyo kizatsimisha Nyarudindi wamenye gute ku isugi baho jewe uramubajije ngo uri isugi kandi niko kantu umubajije kuki umubajije ko ari isugi ari isugi hari n'imanzi nyine none se wamenye gute ko aba isugi cyangwa kwitabaho cyangwa habaho abavuye mu myaka 43 ni mikeya nubwo abakobwa be kuneta bayigira mikeya kuko Imana arabimbwa ati mwana wanjye nze kuguhindura kana gato noneho umwana muto iyo ufite itoto ese isugi bimeze gute Nyarudindi isugi utararyamana n'uwitwa umuhungu wese abatararyamana n'umuntu witwa umuhungu wese
noneho imanzi bitarajyamana n'umuntu witwa umukobwa wese bivuga ngo uwo mukobwa akubwiye karisuge niko akubwiye none se nawe uri iki imanzi nawe uri imanzi ubwisuge n'imanzi yo bihuye bikora iki bihwana ingwatira bihata bihwana ingwatira ariko ntago ari ngeda none se basi muhe bizo oya byose nanabikora Mohobe. Oya. Mwicaye. Naba nishe ubutumwa. Waba wishe ubutumwa. Bivuga ngo nyakuri. Bivuga ngo nyakuri isugi n'imanzi birahuye. Uyu munsi nibwo bwa mbere bantu mudukurikiye. Duhuje isugi ndetse n'imanzi. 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 Baduhe ibikomba ahubwo. None se ninde wahadu wabapima gasanga ko ubutuje tukareba twasanga ase wari isiramuje. N'imanzi igomba kudupima. Nyine wari isiramuje. Byose birabareba. Oya. Ndakubajije uyu munsi wabajijwe n'umuntu udakintu uranzi Imana ni yituze ndumva rikeshi dukoranye ikiganiro Imana ni yituze nyine wari isiramuje hari umuhango abisiraheli bagiraga wabayuda wo gukebwa ni nayo so baramusiramuje wari isiramuje se ego aya yari dite buryo bivuze ndabona utari isiramuje ego Oya bivuge neza abantu banaguhaga faranga uje kwisiramuza Niba mama faranga njye umukere no Oya anyarudindi ntabwo tubwire wari isiramuje cyangwa ntabwo wisiramuje Nayisiramuje Oya witubeshyura umukristo Ntabwo mba beshe Oya nyarudindi wimbeshya kandi urabizeho uyumbeshye ndabimenye Oya urabizi Ndabyo wamenye Oya nabimenye do reba aho ngaho guza birahita binyereka yuko utigeze wisiramuza wimbeshya rero umukristo kandi urumukiru dusenga imana za batiste wari isiramuje twebwe tugomba gushenga imana nawe si nagomba uzashaka umuzungu utari isiramuje uzashaka umuzungu utari isiramuje bizabyaraciyemo uzaba wari isiramuje bivuga ngo abantu mudukurikiye muhe nyarudindiri amafaranga ajye kwisiramuza Nawe unezisi gutezisi gutese kukubaza kwisiramuza n'ikinyarwanda cyumvikana neza abakobwa abakobwa mumbarize nirya ni gute atigeze yisiramuza mubaze irababaje kwa cyo dasiramuye ngo amafaranga ajya kwisiramuza amafaranga nirira gacere oya umuceri ntago ari wowe wangenzi kurenza kwisiramuza we na makuru inzara nago yize Gose mugore wawe naza agasanga bimeze uko ntazakwanga. Api nawo bizabyagenze neza. Barakubenze da naye nane nagukunza ariko mise nkwanga. Aho yuwe Imana ishimwe. Ngabanyirije umusonga. Seye baba gwe. Zengereje unereta. Urakoze. Ngabanyirije umusonga wowe. Yabana bandi bose bavugaga gucyo. Umva. Nyarudindi. Kwisiramuza bifite umumaro ku mugabo. None ugiye gushaka umuzungu kandi abazungu ntabwo bajya bashaka bakafi. Uzabyakiyemo neza. Uzaba isiramuje? Nyarudindi. Niyihe mpamvu utigeze wisiramuza mu myaka 40 umaze? Njyewe rero njye mvugisha ko si imbeza. Urareba ko twebwe twakuriye muri ADPR iri mu cyaro. Yego. Bapfaga kumva ngo wisiramu bakagutenga bakagutenga. Iyo wisiramuzaga Nuko byagenze. Nose ni hari umuganga wowe wankunze w'umukobwa ansaba urukundo. Arabimbaza ibyo ngibyo. Akubaza yuko wisiramu. Ndavuga ati wari mu mwuka. Arambwira ati reka nkusiramura. Kubera iki natinyaga gute. We yagira ngo mwarakundanye we ashaka yuko ari nawe kwisiramu. None se kwa gukunda. Kubera kuri ADPR ndabyanga. None se nge mvugisha uko simbe. None se nyine ko we yashakaga ko muhita mwikundanira. Wenda mukundana kandi akwisiramuri ariko urumva nayo mfite igikundiro yego ariko bitewe no mu mijyango wo mu rugo banyanga no kunanga ibitambikuzima niyihe ngaruka uje ugira kubwo kutisiramuza nyarudindi wenda ubibwira abantu ndabizi kujya uvugisha niyihe ngaruka ntutinye ndabizi ko kamera urayimenyereye ndacyari muri hariya icyambere cyo ndacyari hariya muri kinani umuzungu hari abankoreneza ngo ndagacimbukiye baragacumbikiye njyewe n'ubu ngo mvugisha ukuri n'abadukurikira dukurikire nasho n'ibintera kiki z'ibya byanjye zisiramo n'icyo mu nzu yanjye ibintu byose uzabikora wicaye mu nzu yanjye cyane umuzungu azajya nyine nabajije ni ikihe kibazo ugihura nacyo kubera kutisiramuza oya njyewe ubu ngubu nuko ndi hariya gusa ntujye urwara ama infection bitewe no kutisiramuza oya
napfane negesiyo ni ibiki na kuntu kakantu kameze nk'agafubiko kajya kabyimba oya nyarudindi wimbeshye kandi urabizi y'umuzima rwose oya nyarudindi nubwo wasanga karimo nta kuntu njya wihagarika akaza gusigara mutuntu tugutwika oya kereka wararwaye sida cyangwa imitezi nyarudindi ngomba kugushaka ko ujya kwisiramuza narekera ni itegeko nyikorenejwa na hariya ndi nibisho na none se nyarudindi amabanga yabubatse uzayasohoza ute kandi utarisiramuje nzayasohoza bizaba byaraciyemo cyane wigeze wipima umenya neza kuri muzima cyane rwose ndi muzima waripimye se kandi nkorera imana no dureke gukorera imana buse ntabakorera imana batandukana n'abagore twacumuye mwaje none se kuhobeye umukobwa nkahita mbona byarangiye ukikwereka ko ndi muzima nyine none se batangiye avuga ni kiremba na kiremba cy'umukozo w'Imana ubuse nk'uwa muguharira n'umunsi umwe muri Imana baragusengera ugakira nasidira kira byarananiye abaganga nyarudinde no kuri reka wenda biragoye ariko ndashaka yuko nyarudindiri ubu umuntu wenda utubwiza ukuri nyarudindi ni rya rugura rikira na ukumva umugore aramutsaje mbega wakora amabanga yabakuze ayi giye ni kiragira kibi ariko urararikira ugirira nta ryo ugira kugirira ni icyaha urarigira nta ryo ugira ni icyaha nyine kuki uri kutubwira ngo baragusengeye ngo none byaremeye ihane kugirira ari ariko urarigira urarigira darigira yego kuva imana aramwinkiza ugiye kutubeshya kandi uri imbere y'abadiaspora uri imbere ya wa muzungu ushaka kugukurikira nyarutindi ngo nyine muzungu umwe gusa se suku nabazungu ugirira ari cyangwa ntujye urigira ugirira ari ni bibura umubira bari umubira ariko nago wagutegeka ariko ari igihe uba wumva umubiri ugusaba kurongora icyane bwo ari kurihangana niri joro ndetse mu saa 8 nabwo wakangutse usanga umubiri byasaze Si wumva se kubivuze nyine ndi muzima Nyarudindi reka mbere natakubaza akabaza ahise agira kamatsiko Niduhite dusoza Ni mu kanya Rena mumbariza nk'akabazo yisugirira amaho ngaho Eh akabazo ngize iyo ugize irari nyine bigenda ute Yego Aha ko bigenda nawe uko bigenda nyine Shambwira akose wa bakunesha kandi ndabona naritindamo yinyese irari wende urumuhanuzi uramanuriye uritindamo pe ngaho se mbaza ubu ngubu baramutse badushyize mu cyumba kimwe n'iki wakora n'iki wakora igihe kitaragera nakwiruka namira nka Yosefu nakumfimera nka Yosefu wese Ara no gasara ngo yafashe muka kutifari kungufu kandi nani byo anaze. Okay rebe ukungu ukungana nuko ndeshye badushyize mu cyumba kimwe nta dirishya ririmo ni nje nawe wakwira kunyuze he urabona ntahita nkucakira. Imana ni mugwite ikubita n'igikuta nkasohoka. Nyarudinde wabyimbye hahandi. Eh? Wabyimbye hahandi. Wabyimbye? Eh. Nayo kumubiri uri mu mwukura gutegeka nago gutegeka. Nyarudindi iyo ugize iryo rari ukora iki kugira ngo rishire ukora iki si ibiki nini ukora iki nuko ubireka gucyo nyine nuko nyine nyine ryanze gushira ukora iki ugomba kubivuga mu migani turabakoze b'Imana cyangwa ujye ushimashima oya aha nyarudindi mbese ape twakatinze nico nzi nuko ndi muzima gusa nakiri ariko untuje uyishimashima iyo bora oya Nuko nako ndi muzima. Kwikinisha uzi cyari cyo? Ni na nibyo nzi. Muri cyakinane. Sha mukinanisha. Eh mukinane. Mukinane. Barandiye nkunga mana. Bari umva nkunga barayiriye mana. Beti bubatse amazo bakoresheza amakwe. Ubu na uba wararongwe kera. Bafite ni imodoka ninja ahubwo n'umugore. Ibaze. None se wibajije iryo raririje nyarudindi rukibuka ko arabakuririye amazo inzu yawe n'amafaranga ya nayo kugura imodoka
kuvuga ati nyarudindi ubufite fecho mugore ubufiri mu nzu yawe ubufite imodoka ati wakizize benshi bakuririyeho nyarudindi uwo mukobwa ndagira ngo wenda nyakuri muricaranye dora nicaye heza aho umugore abayicaye nanjye niko namubwiye arajya kwicara hanora wahise umubwira ngo azayicara ho rugo yarutindiraze urabona utana bitunganije hakiri kare nago yaraje inyicarano y'umusore n'umukobwa nyarudindi nuko uwo mukobwa wanamukunze pari raporo yabo mukorana nabibonye ibintu nisawo tanikira isezerano rya fiance muzungu nasaba muzungu ko atarimo abyumva ko twe tuvuze ikinyarwanda rwo twe tuvuze icyongereza Gau muterete nk'akantu wenda wumva kakazima mubwire nk'umutoma mwiza ushobora kumva Ngo the morning how are you fake you my friend I love so much Ngiye muterete se nk'umuhaza reka umukobwa kunterete kandi rwose nk'abantu bari no aguterete Ivanerete none sinje ko banereta nagutereta mu kubito ndako umukobwa gutereta uko bitagukunda n'umvire bamwishanga icyakora nagutereta uramukunda reka umukobwa wacu tumuhe agutere imitoma reka gutereta Ivanerete wima mutereta yabyemeye reka nawe gutereta jambo ni gwanyi Ntugire isoni. Hari nago witwa Nyarudindiri harya. Ndiye kugutereta nago nakwita Nyarudindiri. Sebyo. Azakwita Sweety. Aves. Sweety hat. Shure kanwe ukavunika kandi impare. Sheri shwiti. Shwiti ni umukobwa. Biterwa n'amazina ushaka kumwita. Ngiye nshaka kukwita Sweety Heart. Yatwemeye utwo tuntu turaryokereje. We mutere. Okay. Na soni mfite kuko Okay. Ewe mkunzi wange wagiye hehe ko nagushatse ngukize ndakubura None urashe Dururi mwiza mukunzi wanje ukuri kuranezeza Dururi mwiza mukunzi wanje ukuri kuranezeza Uriya ninduje azamuka famutayu Araega Miranye wenu mukunzi we dururi mwiza mukunzi wanje ukuri kuranezeza dururi mwiza we dururi mwiza mukunzi wanje ukuri kuranezeza byishimo byanje nari narabuze Imisira hita uyu musura bonetse umutima wanje uraruhutse iki nica gihe cyo kujya mu rugo rwacu Nyarudindi kumwegamye aho nkabona ni sawa biraryoshye ikibazo mfite Nyarudindi mfite ikibazo wowe umwegamyeho
ntiyakubwiye ko fiancé wari umuzungu no no wakwegamye wako fiancé anje no umuzungu wewe waretse akitoza nitoza cyangwa bireke byo se birande reka gutera imitoma akwegamye base mwemerera igama nawo mukunzi mwiza kubera icyo gira isoni babari yeah ni sawa byishimo byanje ngakote kanje neza eh ngaho sereka bako na buraye na mfite nacyo reba hano urukundo rurakogaburira umura umura mereze itanu njye kwishuri de ndabigwa mugabo mwiza kunze mwiza mindukirira nkubwirije ijambo rinde ku mutima ndahindukirira fiance yanjye umuzungu imana izanza nabundi bwo na gose nabangize bashere bangana uramuzana umva se nkubwirije ijambo ne ururumurira umurikira umutima wanjye amazo yewe iyi ndirimbo niyo nzarimba mba ndi kwitoza ariko nzamuririmba mwebwe rero mukagira ngo ni ni nibye nibye Yaru dizi. Banitoza. Agwe ibyo bitanu se bamwemerera base. Agwe ibyo bitanu. Sayere ginzara nimbirega. Nimaze kuduga hagurebagira. Ahuko bo ngo uwo muzungu zakwemera uhorana amaganya uri umuntu w'umugabo urumva bizagenda. Aricyo agiye kuzanyemerera nica wowe abazungu babagira ngo uvugishe ukuri nuzana amanyanga hirya no hino iyo amaze kubimenya gucyo wamuzanyeho amanyanga akwanga kwanza none se maze igihe kinini ntabona inyenyeri ariko umva se ucekera inyuma ya kamera araje mukanye ikomeza rata Eh nanjye kukubwira niko maze igihe kinini ntabona inyenyeri kandi iyo nyenyeri nkaba nayibonye uranyemera iyo nyenyeri nyicyuri wanjye inyenyeri inyenyeri imana amaye umuzungu zaza yarangize no kuyibona ariko njyewe nayibonye ariko si yawe nani zamuhagurutse rega nice kwisezerana none se ko guhumeka kwanjye kuri muri wowe uranyemera mpumekere muri wowe Sawanye mere umutima mbembero nabana harimo abasore hano nakunze washaka oya umutima we wa muri timo wanje wa muri iki yaho sanyemera mpumbe nitoza guko ndarimba fiance w'umuzungu nyine reka mwito reka kwisabire base wanyemere nka wa ruta nita pende ku televiziyo Rwanda namubwiye ngo iki ntacyo nawe reka nawe igire Ubuse se ko mfite mu nda zero arahafi Ibya zero se ni ibiki Ibya zero cyangwa ni ibiki Ba Gemaga gusuzuza no kandi byo mvuga abari byo naga ni kwikangira Sheri ko ndi kubona umwanda mu mutwe wawe se wawukuramo Wahumuriye musa cyangwa ukabireka Ariko mumerete neza mu ndambagize Nyamara wafashe Oya Do wanarebye hariya ibutari mu mugi kandi atari byo umugi nyine niho njye kugurira ngaho reba sheri wawe baze utanyemeye mpindukire niba nasono cyo guhanurira amakositimu shande ndeba reba muri amaso meza yumwe shande naba nkurarikiye kandi kurarikiye n'icyaha ngaho reka wakwirebere baze nyine nandebe nyine Chaka mukura na inete wamba. Ndabari. Ndatari buye kukare. Nimutayi kundebe binakazi ka. Uyamurebe nyine murebane. Ishere wanje muzungu. Reba ko ari umwe w'umuzungu nyine wabonye. Imana aratsanze ambwa ati mwana wanje. Uzirinde gusambana kugirira ari kurarikira utari uwawe. Nuko. Asaru bwa shatse ko musambana. Aha saru bwa musambana. Gute kenera umutaka kandi uhari umutaka ndabizakwica dore ko ngo gura afite amafaranga nabwo izanyica mfite abakunzi abaye bakunzi umunsi umuzungu atazaza umuzungu azaza azava azava imana izamuhagurutse iyihe imana se iwanyu mufite imana musenga uko wanyu izamuzana
ibimvuga nagari mikino ariko usige wahereye uvuga nuko umuzungu atagira amatwi wafashe umukobwa mwiza umukobwa mwiza kawukunze wamutwaye ninsaka ndagiye 70 90 90 ngenda mbagashore gato gato uzarinda upfa nta mugore nyama kare kare ngenda mbagashore gato gato ni wavuze ko za nyabingi zari mu rugo mu muryango aho sizo zakubujije kutashaka oya barapfuye abwo se nyabingi zanyu mu muryango na zitaragukukiye barapfuye ariko nabo nyamara zagukukiye mu zituma udashaka barapfuye wafashe umugore ko yaje bazimu barapfuye umugore ko afite amafaranga nyarudindi nuko nyine wamufashe arakwishyurira ideni akugurira umuceri nuko nyine ndee ndina ushaka kubyara nta kantu ushaka kumubyara ndabishaka ariko igiye n'ikiragi cyegeye se ushaka kuzamira ibindi nibwo zabugize mana yambwiye kizamu umuhungu n'umukobwa bimanga dore nguwo akabakuyeho nyine umukobwa wa mwita Rose Muhando none se ah umuhungu wa mwita Wiringa Imana Theo nubwo hari bamwe mbamamariza amavuga ariko niba nankunda nge mba mbize none se ngese ko niteguye kukubyara abo bana ubwo nuko nyine Imana irakushuka mu mwuka wera ubyara Mr. Muska mataro wa musutsemo na Maria yabyatabonanye n'umugabo eh uwo ni Maria oya none we muri kumwe Mm. Nyamara nyarudindi wafashe umukobwa tutaramwitwarira. Oya. Niba mutwara. Mm. Urahera kwishyigura umugabo. Oya. Mm. Naba ndivanze. Yeze kuri gas. No no ya yeze kuri gas. Yeze kuri gas. Ayo kuri akari inyuma yungu inyuma yanyu. Nawe tumuzane. Eh. Ari kwiruka makanya. Nyarudindi ziko nagukunje dote ndebera. Ni nashaka abonye we nyarudindi yakunze. Ari kuguruka Niki gitumanya Yanga arashaka umuzungu kagiye se ndu muzungu ariko muri bashiki bangereka niyo se ari gukora akajisha araterera kuri we Hapi naga nini Oya Sinzi impamvu nyira ari kunyibandaho Ni urukundo rwa kivandimwe Ariko ngashaka umuzungu Uri nawe ashaka Yararahiye Uwe yamwe urukundo rwa kivandimwe Yadindi muzana umuhobere Muzana umuhobere urukundo rwa kivandimwe ariko nuko umubera mu rwa kivandimwe ngenda guhobesha rwa kivandimwe nuko ugenda guhobera nyarudindi none nyarudindi aranagukunda akomana ah isa se kamana we none wakuye ye my friend ya besha match Ingo nyine cy'umukundira araririmba n'umwanuzi. Yagwanuriye iki? Muri korara abacuzi. Uyu we nago muzi nimba rimba muri korara abacuzi nago mbizi. Ubwo mubonye. Wo yaje yagukunza avuye hanze y'igihugu. Ibyo nakaze iki? Ah. Ah, ubwo rwa mu diaspora uvuye Kenya. Avuye Canada aje kukureba uramwanze. Aha, abava Canada ni benshi. Yaguye yo nyine. Nta kibazo ni mu nkunda nta kibazo. Bagukunde. Ari wo hepfo ari wo ruguru no hepfo. Urafata uwe. Wakunda muri bose. Bini bose. Eh? Bose koko mvuze ngo uje ndamukunda, uyu si mukunda uyu yagira uyu ngo uyishare. Yanje nashari mfite. Narya ari bugire. Turashaka kuhitema. Amashari yarateye ndabizi. Nese ubwo uzashobora gutunga abagore babiri? Aho ya ni bashiki banje niko ndi kuvuga. Aya ntabye abashiki bawe. Isezerano ryo kugumirwa se ribaho. Aba ni bashiki banje rego. No no nyarudindi, Imana yisubiyeho. Iravuze ngo yisubiye biki? Tavuga ngo rahari yakubwiye no. Ntemera ko umuntu ashaka kongera kaguhanura. Nawe vuga ma. Nawe ariko. Eh, wasemse ariko mwakira na mikoro. Ah, bana ko nayi iswe. Wasemse. Wasemse. Rata we nyarudindi rese umukunda. Ndamukunda. Uramukunda. Ndamukunda cyane. Suko kiwata gukunda. Abaririnde ba
Nyarudindo ushaka kuzagumirwa? Nyarudindo. Undi ushaka kumira imvi? Basi surumva amahoro aje. Urumva araje akwicaye mu muntu. Amahoro nzajya nicaye mu nzu yanjye ndi kujya umuceri. Ese umuceri warawubuze? Warawubuze umuceri? Genza kugurira. Nide muvugira muri kamera. Oya ntabwo ari muri kamera. Nase ura mushaka umuceri wonyine. Nyarudindo ngabwira abantu nimero ya telefone baze kugurira umuceri. Nimero zawe ni kangahe? Nimero zawe ni kangahe? Nimero zanje 0789942416. Zero karindwi umunani icyenda kane kabiri kane rimwe gatandatu rimwe. Izo nomero zanjye ziri kuri mobile money. Iyi ni kuri WhatsApp. Ni amazina Dusengimana z'Abatista. Reka vuge n'izindi mutanze kuzambo. Ni 0781023083. Nongeye nsubiremo 0781023083. Ziri kuri mobile money amazina Dusengimana z'Abatista. Ziri ni kuri WhatsApp zose. Kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp. Eh ni kuri YouTube. Ni kuri YouTube naho ziriho. No hereza no umukobwa hepfo na watange nimero. Yibonere fiance dore we wa mwanzi. Ako sibona wakira umuceri hagati y'abakobwa bakwemereye umuceri Nyarudindiri. Abakobwa bakwemereye umuceri. None wabo wawanze. Nyarudindiri nakunda abagore. Kandi hari umugore. Kandi hari umukobwa yateye inda. Iyi ari umukobwa ateye indage namubonye. Ntago bizira. Nge ndabizi. Nyarudindiri ndabizi twanabivuganyeho. Hari n'uwambwiye ati Nyarudindiri yaraya ntereta bwenda gucya ati yanteye irari hanishano ko namuhamagara. Nyarudindiri twabikoranye ikiganiro arabizi Nyarudindiri. Ahita ambwira ati nyine nagira ngo mwereke ko ari muzima. Niko Nyarudindiri yambwiye. Ese kuri telefone wamuvugana gute? Yari kugutereta kuri telefone. Reka tubanze twakire nimero anatwibwire aje mu kigano kuko Nyarudindiri ari mwifuje. Reka twibwire ndahita natangana. Nitwa Witonze Claudina. Nimero yanjye. Mushiki wanjye w'imfura nawe yitwa Witonze. Amavuta amatabyaye amavuta. Ahubwo se bitabyaye amavuta. Amatabyaye amavuta. Imfura ya mama afite abuzuko. Ahubwo byarangiye wabonye umugore. Nese si kimana yakuvuzeho. Nese ashaka undi mugore w'umuzungu utari uwo. Ese reba uwo mukobwa. Urabona muba reba byonyine. Reba ukuntu musasha. Fata telefone uzandike nyine. Telefone uzandike. Ngiye kuzivuga. Reka witonze atange nimero. Hari umuntu ushaka kumukenera. Tanga nimero wakintu. N'umusore ushaka kugukenera akakubona. Nimero yanjye ni 0781 02 32 8 0 8. Ziba kuri WhatsApp se. 0782 32 8 0 8. Nyarudindiri ni kiba mubwira. Ndamukunda. Karekire. Ndamukunda nuko yatwanze. Ntabwo besha bose urabona. Ndagukunda n'ukuri. Urumva ko ari tiranwa na rwose urumva. Yitanwa na mushiki wanjye imfura ya mama. Witonze we yitwa Witonze Yohanita. None nawe yitwa Witonze Claudine. Claudine. Yego kabura gatoya ariko nawe uri mushiki wanjye. Ariko uramukunda. Ni urukundo nyine rwa kivandimwe. Nkundo nebyiri ari urukundo rwa kivandimwe ari n'ukundo rwa Sheri na Shushu na Shwiti na Shwiti. Oya namutinyuka disi. Ariko wamutinyutse wamutereta. Wamutinyutse. Nuko atari we ariko ntabwo byashoboka. Ari we n'uwo nguwo ukuri ibumoso ninde wakunda ubona nyakuri baguhitishijemo ninde watoranyamo
Eh watoranye uwitonze? Siteranwa na musiki wanje. Bravo kobwa nahaguruka be mu nzira abantu be. Agurukiriye igende. Nagende cyangwa bireke cyangwa guma yicara. Ariko n'urugero ariko n'urugero twatangaga. Nyine byarangiye wahise. Ariko fiance wanjye zari umuzungu ariko nago byarangiye ne. Kanyarudindiri warongoye umuzungu wirengesha ubwo bakombwa ku ruhu. Ari cyo se umuzungu za mafaranga. N'umuzungu. Umuzungu tutandukanye ku ruhu ku mafaranga. None se abo burabona musa? Abo burabona musa? Nta kibazo. Umuzungu uzaza babuze nayo umuceri. Azaza byose niko pesa ona byo. Ukennye kubera umuzungu se cyangwa ukennye kubera wenda karande? Karande karande zavuye kuva ndi kujya mu mujyi nk'ihanuriri nese nyine kuri kwanga gushaka kare ugize imyaka 43 ariko umukobwa uwo ari we wese ari kunereta ndambageza avuga ko mfite 18 noneho bayimanuye witonze wa mukunze niki ushobora kumubwira mbere yuko dusoza ikiganiro cyo na wamubwira akomeza aririmbe yinjire mu mana ajya hano ariko imana yirimo rwose hanyuma hari yakuma muri agume muri korari yirinde ubwo busorashore bw'insorashore bwe ubu musitura ende nge wose akaraka nahago mu musitura ndi moya yego we cyeka nyimba we nyiwe yababwiye ko yankunje ukundo rwa kivandimwe n'uyu nawe yankunje ukundo rwa kivandimwe uri kimwe bwo kubivanga nago muzi cyo basacye ku ariko nyarudende wivanga ibintu uwo mukobwa wo ruguru yaje avuga ko agukunda yakwise n'utuzina twa switi na za hani n'ibindi byose uravuga ngo n'urwa kivandimwe uyu nguyu nawe umukuye ahanguye ahangaha nabonaga urimo uracira inkonda aho ngaho uko wamubonaga waciraga inkonda warangiza ngo n'urwa kivandimwe wakweruye aya njye mvugisha ukuri yanakwemereye bitanu yo kugura umuceri kwishura ideni ahubwo nyarudindi reka tubashe ku guhereza uwima ni iki wavuga nk'uko ubonye amaze kuhitamo mwari kumwe wamuteye imitoma ariko arangije ahise ahitamo undi muntu ni iki ushobora kuvuga ngo bwanikuramo seti nuko nyine bankuyemo yasengere bagukuyemo kumugaragara kumugaragara inzobe yanjye rwose arayanze arayanze ko nduzi yavuze ihitamo ariko rero byanze bikunze abakunze mwese ushaka ikibazo kugira ngo nyemere bitangaje uriya waruguru yaterese uwo hepfo yiyiziye gutyo bahita banamuhitamo ni ukuvuga ngo uwaruguru yaterete uwo hepfo ariko bose yahisemo kuko bose ababwiye ko bakunda bose ababwiye ko bakunda reka dusoze ariko nyarudindi ariko we koko tanga nimero nyamara araza kuyishaka iyo nimero aragutereta pe tanga nimero mero yanjye ni ya yindi ni 0 7 4 7 6 0 2 uwimana 0 7 8 3 6 0 2 kwa rojijwe burano si uko wari mutekereza kuri nyarudindire byantwaye uruhu n'uruhande yewe ndabona ari hatari bakunzi bacu murabyandika muri komantari murabona n'abakobwa ba kristo nubwo twaganire mu buryo bugaragara ntabwo dushobora kureka kuganira kandi kuganira kwacu gutuma benshi bigiramo isomo byanze bikunze nyarudindiri ni umusore ushaka umugore ariko nyakuri yashimye mwabibonye nubwo agenda yabuze uko abivuga avuga ko ari wa muzungu ariko nyakuri niba mwamwitegereje nyarudindiri amahoro ye yabonetse kuko inkwererano nizo zikeneye kuri nyarudindiri muraza kumushaka muri zira nimero ndetse niba ari umwe muri aba bakobwa mukeneye
mukeneye muraza kureba kuri zira nimero hari witonze hari uwimana murumva ko ni sawa usaka banga baje banereta yego baterese kandi nyarudindire yabeme wakubwira abazungu bari kunshaka bo muramwe nyarudindire abahobeye bose yavuze yuko aguyemo neza kandi yagwe kune yarashe kune byanze bikunze rero ntabwo ari wa musore ukina ahubwo avuze ko bamusengeye nawe irari risigaye riza kandi turashima Imana twakigirira agifite imyaka 43 ngo yabaye muzima murabyumva umukobwa wese ufite urukundo uzi gutera imitoma kandi uzi gutomora aze kureba nimero ya Nyarudindiri amukure mu mbeho araramo mbeho ya saa 8 ngo ntibimworoheye rero muraza kumuhamagara Nyarudindiri ushaka kugira ngo uvugishe w'Imana wamuhamagara kuri ra nimero yatanze ndetse ushaka uwitonze nawe ni umukozi w'Imana ushaka kugira ngo umuganirize nawe wamuhamagara rero turabashimiye mwabanye natwe kuri Caros TV mukomeze mukore subscribe ndetse mutanga comment ndetse mukande no kuri like ariho hose kuri Kiranuka TV ku Mpemburo TV twakoranye twese turi kumwe aba bantu nimubashaka turacyari kumwe biganiro byacu nakagaruka Imana ibahire mu izina rya Yesu amen.